Nikaribu kandi kuri channel yacu, urakaza neza, niba ari bwo bwa mbere uje kuri channel, ndakwakiriye ndetse n'undi muryango wacu mugari urakwakiriye. Iminsi myinshi cyane nari mbakumbuye nk'ibisanzwe. Mumeze gute? Amakuru y'iminsi, ikirere cyanyu cyifashe gute? Twebwe twari tumaze iminsi dufite imvura nyinshi cyane ndetse dufite n'imyuzure. Ku bantu bakurikirana amakuru mwabibonye ku mateleviziyo uburyo muri Caroline du Nord byari byifashe. So, hari igihe twabuze umuriro, hari igihe ntabwo byari byoroshye, ariko ubungubu turashima Imana, ibintu byose byagarutse ku murongo. So, uyu munsi rero tugiye kwibanda cyane ku bintu abagabo cyangwa se abahungu bakunda yuko abakobwa cyangwa se abamama babakorera. Ni byinshi cyane nabo, ariko harimo iby'ingenzi cyane nshaka kugira ngo ari byo tuganiraho. Ibintu turaza kwibandaho cyane akaba ari ibingibi bikurikira. Tega amatwi wumve. Abagabo kimwe n'abagore nabo bafite umutima kandi bifuza gufatwa neza nk'uko natwe tubyifuza igitsina gore. So abagabo rero bakunda affection. Affection yabo nta handi ibonekera uretse twebwe abakobwa cyangwa se abadamu tuyibahaye nk'uko nabo bagerageza kuyiduha umunsi ku wundi. So abantu benshi batekereza yuko abakobwa cyane nibo bumva ko bakeneye affection. Mu by'ukuri abahungu nabo ni ikiremwamuntu kandi nabo bakunda affection. So affection muricaye arakwegereye mukore se mu mutwe, mubaze se wiriwe gute, mubwire se ndagukunda, ibintu nk'ibyo ngibyo. So umugabo nawe afite uwo mutima aba ashaka kugira ngo yumve yuko yitaweho, ko hari umuntu umukunze, ko hari umuntu umwitayeho umunsi ku wundi. So affection ni ikintu bakeneye umunsi ku wundi. Ikindi kintu rero navuga ahangaha baba bakeneye, iyo umugabo yafashwe neza, ikindi gikurikiyeho ni uko arya neza. Umugabo wamufashe neza mu by'ukuri ukamuha affection, ikindi ni ukumugaburira neza. Abagabo bakunda yuko ubagaburira neza, ubatekera ibiryo, ndetse byarushaho ukabitegura ari wowe umumama cyangwa se umukobwa, ukabimutegurira ukabimugezaho. Ndabizi yuko rimwe na rimwe tugira umugisha tukabona abadufasha mu rugo. Akenshi iyo uri umudamu cyangwa se uri umukobwa ushaka kugira ngo ushimishe umugabo cyane, ni byiza ko utera intambwe ujye mu gikoni nawe ubitegure. Si buri munsi, buri munsi ko bigomba gutegurwa n'uwo muntu udufasha uba uri mu rugo. So mu bintu bashimisha icyo nacyo kirimo kubona tubitayeho, ukajya mu gikoni ugategura breakfast, ukategura ifunguro rya saa sita, ifunguro rya nimugoroba, yaba arabyishimira. Uretse ko bamwe na bamwe akenshi baba bafite imirimo myinshi bagataha barushye. So bakumva yuko ibintu byose abantu badufasha mu rugo aribo bagomba kubikora, ariko rimwe na rimwe ukikubita agashyi ukagerageza ukajya mu gikoni nawe ugatekera umugabo, ugatekera boyfriend wawe, kugira ngo umwereke yuko umwitayeho cyane. Abagabo rero bakunda icyubahiro. Abagabo nk'uko tubizi nibo banaremwe mbere. So abagabo nk'uko twavuye mu mbavu zabo kubabyemera, ndabizi ko siyanse ivuga ibintu byinshi mu iremwa, ariko kubemera yuko twaremwe tukava mu mbavu z'abatware bacu cyangwa se abahungu. So bakunda icyubahiro cyane. So iki cyubahiro nk'uko baje ari bo ba mbere, so no kuri iyi si bakunda ko aribo tubagira first. So ukamwubaha, ukamuha icyubahiro, haba hari mu muryango, haba hari no mu nshuti, ukamuha respect muri makeya. So icyubahiro nacyo ni ikintu abagabo bishimira mu byo ugomba kubaha everyday. Abagabo kandi bakunda umugore wiyubaha, umugore utabaca inyuma, umugore w'umutima, umugore uhora mu rugo cyangwa se umukobwa kabisa
uvuga uti mfite urukundo n'urwanjye wowe nanjye apana undi muntu wivanzeho. So abagabo rero navuga yuko mu kureba umukobwa cyangwa se mu kwitegereza karakteri z'umukobwa bareba umukobwa ufite yubashye cyangwa se ameze gute. So icyubahiro ahangana n'abavuga ni kureba se waba ucana inyuma, waba ukora amafuti menshi, waba wiyandarika. So umugabo mu gihe abonye umukobwa wiyubashye akamukunda akamuha urukundo we wenyine ataruvangatiranyije hirya no hino aruha abandi mu kujya kushaka kumuca inyuma. So abagabo bakunda umuntu ububaha, abagabo bakunda umuntu uca bugufi. Iyo wakoze ikosa ni byiza yuko uca bugufi ugasaba imbabazi uti mbabarira iri kosa narikoze ndabyemeye kandi ngusabye yuko ubyibagirwa kuko ntago nzongera kubikora. Mu by'ukuri umuhaye promise nk'iyo ngiyo ukamubwira uti ikosa nakoze ntago nzarisubira. Ijisho rye riguhoraho buri munsi akareba yuko koko ibyo wavuze uraza kubishyira mu bikorwa. So mu bintu bibashimisha nuko usaba imbabazi ugaca bugufi, ntugume kwizima uvuga uti kuko wakoze ibi ngibi nanye niyo mpamvu nakoze ibi ngibi. So waciye bugufi ugasaba imbabazi ni ikintu gishimisha abagabo cyane. Ikindi ahangaha navuga abagabo bakunda umukobwa utuje, umukobwa ukunda gusoma ibitabo, ukunda kugira ngo yiyongere ubumenyi mu bwo yarasanganywe afite, umukobwa cyangwa se umumama utajya mu bigare. Guys murabizi yuko ibigare si ikintu kabisa, akenshi nibyo bigusenyera, akenshi ubijyamo utazi aho uri kugana ukaza kwisanga wowe wenyine aho warugejeje n'umukunzi wawe ahubwo uri kuvanamo akarenge usubira inyuma. Kuko akenshi bakubwira ibintu bitandukanye aho kugira ngo byubake ahubwo bigasenya. So ibigare iyo umugabo ashaka kugira ngo abone umukobwa cyangwa se umudamu unyuze umutima wawo, akenshi bareba niba ugendera mu bigare cyangwa se uri wa mukobwa uri hejuru. So mu guhitamo cyangwa se mu kureba ibibashimisha, akenshi bareba umukobwa utuje kandi ufite indangagaciro nziza muri sosiyete. Abagabo bakunda umukobwa ufite confidence, umukobwa wihagazeho, umukobwa bavuga ati niyo ntaba mpari kano kanya I'm pretty sure yuko uyu muntu yahagarara mu kimbo cyanjye. Bakunda umukobwa wifitiye icyizere, umukobwa utavuga ati kubera yuko mbyibushye, kubera yuko ntasize makeup, kubera yuko meze gutya ndumva atankunda. Umugabo akunda umukobwa cyangwa se umudamu wiyumva yuko ko ari uw'agaciro yaba asa nabi cyangwa asa neza. So akiyumva yuko muri we indani aribyo biri très important ke uburyo uwundi muntu yakureba. So umukobwa ufite confidence ya abagabo nicyo kintu kibanyura cyane. So kuvuga babandi bicara muri miroire amasaha abiri cyangwa atatu bishyiraho ama makeup cyangwa se bashaka kuba uko batari kugira ngo bamunyure uwo umuhungu amurebe yumve ko ari we bimunyuze, nyamara ntutekereze se nubyuka mu gitondo izo makeup zidahari ese aragumye agukunde. So mukureba umukobwa bareba cyane ufite iyo confidence yo kwikunda first kugira ngo arebe yuko nawe yamukunda uko yaba ameze kose. Ikindi abagabo bakunda umukobwa cyangwa se umugore ufite vision. So umugore cyangwa se umukobwa ureba kure cyane, umukobwa ugira plan y'ubuzima bwe. Hari igihe tureba umugabo tukavuga tuti uyu nguyu nantwara ubuzima bwanjye bwose buzahita guhinduka, ariko nyamara mu by'ukuri umugabo icyo areba yuko koko uri umukobwa ufite vision, ataje iwanyu ngo akuvane mu bukonje cyangwa se aho wari waruri kugira ngo abe ari we utangira kuguha ubuzima abukwereka. So arashaka kugira n'urugero natanga hano, niba uri umukobwa ukunda gutembera cyangwa se ukunda kujya kureba
ahantu hatandukanye. So umugabo iyo abikubonyemo ko ufite plan already, atavuze yuko kuko mwahuye ni utangira kugukorera buri kintu cyose. So umugabo akunda kubona yuko uri involved mu kintu, so akaza nawe agusanga aho icyo kintu mukacyagura. So bakunda umukobwa cyangwa umugore ufite vision, ntabwo ari bo bonyine bumva yuko bashaka kugira ngo bafate imyanzuro, haba mu rugo cyangwa se haba hari mu yindi okazio zitandukanye. Bakunda yuko mwicara hamwe mugafata imyanzuro hamwe mwabiganiriyeho. So bakabona yuko si umutwe wawo wonyine gusa uri gukora, ahubwo nawe mubishyizemo imbaraga kugira ngo mugire icyo mubyaza, icyo mushaka kugira ngo mugereho. Bifuza cyane umugore ureba kure cyane, apana gusa kureba uyu munsi cyangwa se ejo byari bimeze gute. Barashaka kugira ngo barebe umugore ureba kure cyane, umugore ukora cyane. Abagabo bo muri iyi minsi navuga yuko akenshi ntago bagishaka umugore uza gusa ngo yicare mu rugo atari gukora imirimo nk'uko nabo bayikora. Barashaka kugira ngo bibe 50-50, so ukore na wakore mwinjize amafaranga se cyangwa se mwinjize imitungo itandukanye. Ibyo bizabafasha nabyo kubaka urukundo rwabo, relationship yabo ibe strong, kubera yuko bombi bakoze com team. Abagabo bakunda abadamu bita ku bana babo, haba hari mu shuri, haba hari mu myambarire, mu rugo, isuku yo mu rugo, ibiryo babagaburira. So iyo umugabo arebye wita ku rugo rwe, ukita ku bana be, icyo nicyo kibanezeza kurusha ibindi byose, kandi ikirusha ikirishijeho byose ukamwitaho nawe ubwe. Ikindi abagabo bakunda cyane, mana yanjye, ni isuku. Isuku ni isuku mu rugo. Iyo umugabo aje agasanga urugo rwawe rusa nabi, waramwiyeretse ku nshuro ya mbere yuko wari umunyesuku, wambara neza, ukitaho, aka expectinga yuko nimugera mu rugo uzaba uri umuntu ugira isuku. Wagerayo ukaba ikinyamwanda. Abagabo ntibakunda abagore bagira umwanda. So ni ukwiyitaho, ni ukugira isuku inoze, haba hari mu gikoni, ahantu hose ukagira isuku inoze, mu myambarire yawe ukagira isuku, mu myenda ye ukayitera, ugakora mbese buri kintu cyose gishobora kuba kizana isuku mu rugo. Ya ni ibintu bishimira cyane. Abagabo bakunda kandi umugore wiyitaho. Umugore wiyitaho ni ukuvuga gute? Murabizi tukimara gushaka akenshi simbiza amahomoni arahinduka cyane iyo tumaje gushaka. Iyo rero bimaje guhinduka ugasanga batangiye gukomplaininga bati tugibonana bwa mbere wari unanutse, ndabona ibiro bitangiye kwiyongera, what is going on, kubera iki utari ku kugabanya ibiro. So ugasanga barinubira ibyo ngibyo. Abagore natwe rero twamara kugera nko mu rugo, akenshi ugasanga turabyaye ntago twiyitayeho nkuko twari tumeze mbere. Ya ugasanga bizanye ibibazo mu rugo. So mu bintu bifuza cyane ni ukubona yuko twiyitayeho nkuko twari tumeze tukiri abakobwa, tukongera tukiyitaho, ukambara neza, ugakora siporo nk'ibisanzwe nk'uko wari umeze ukiri umukobwa. Nuko nubwo bitaba byoroshye iyo hajemo abana, ariko babifuza yuko tuguma turi kuri linye, niko nabyita. Hari abakunda abagore babyibushye ndetse n'abananutse. So biterwa na guyu mugabo, ariko mu by'ukuri abenshi baba bashaka kugira ngo batubone dufite ubuzima bwiza. So kuvuga yuko ubyibushye ameze nabi cyangwa unanutse ameze nabi, ahubwo bishaka kuvuga ngo uko batubonye mbere bakabyishimira, barashaka kugira ngo tugume uko nguko. So iyo ni secret ugomba kwitaho. Ikindi kintu cya nyuma nshaka kuganiraho ni kimwe, ntabwo ndakinjiramo on detail guys, ndabizi ko mukuze mwese muri abantu bakuru. So iki kintu murakizi, iyo abantu babiri bahuye mwarashatse, you know, muzi bikurikiraho. So
ahantu murabizi, reka tubyite machine, right? So reka tubyite machine, ntabwo muze machine ya computer, tubyite machine, ndabizi ko mukuze muzi what I'm talking about. So icyo kintu mugomba kucyitaho cyane, apana kuba selfish. So mugomba kukienjoyinga, mukakunda kwitanaho, you know, apana kuregeza kwa, I don't know. Abagabo bakunda umugore wubaha Imana, bakunda umugore usenga, usenga burya hari inzugi nyinshi uba ufungura kugira ngo urugo rwanyu rukomere, ibintu byinshi bitagenda. Ariko hari amasengesho akenshi murabirwanya iyo musenze mugafatanya hamwe mukajya ku mavi buri nimugoroba mugasenga Imana mukayihamagara mu rugo rwanyu, nta kabuza urugo rwanyu rugira umugisha ndetse n'amahoro nk'uko muba muyifuriza namwe. So gusenga iyo ubitanze ku mugabo barabyishimira cyane.